Hano si ureba, burakize rwose, burakora siporo kabisa. Yesu we! Ye baba mana we, ye baba we! Rero chérie, nibyo nakubwiraga ejo bundi. Sogokuru buriya papa yapfuye nkiri umwana, ariko sogokuru ari hafi kugura n'indege da. Mwana, pole. Harya papa we sha? Ni ibibazo. Buriya papa nawe namukundaga. Rero noneho yari yaramfashe anyita akazina nk'ake, turagenda turitiranwa kabisa. Nawe yitwaga nkanjye. Sha, mu buzima niko bigenda, niko bigenda mu buzima nyine. Kwetu salama muko. Kwanza nshaka usalama kwetu. Mwambuzi w'ubunyobwa. Nyinyi. Nyine naenda kujanisha. Uretse. Nawe ukuntu wanyambuye ubunyobwa bw'abahene nambwe 5 ikiro. Ubunyobwa banywa. Ubunyobwa. Umuhanda wanyigijeho ndafungura nitonze. Umuki? Umuhanda yororororo. Sigarana Ariko ibintu uri kuvuga ntabwo. Sigarana amata ishati yanjye. Siga kanyabunyobwa wenda kize. Ntabwo navamo wakagabo ubundi. Bodaboda do yeye, ndahita nsapa. Mbega budigi. Nawe ubundi chérie rero. Chérie, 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 chérie. Ariko iki gicucu cyarasaze. Shama na bodaboda n'ubundi se ega nabirenze. Uri kwambura abantu mu muhanda. Mbaye nka muzehe wewe se, ahubwo nkuzihe shava. Umuzimu mana yanjye, ntawe nshaka kujya kukubona, ndakwira nawe nkubwize ukuri ubundi nibera. Imyaka twarakunda. Njye sinkundana n'abantu namwe. Ese ndizi? Aka ni umuzimu wawe. We, Ndi kumva oya, ndi kumva ari no kubivuga da, bari kuvuga, yari ari kuvuga ibintu by'imizimu. Reka tugabanye amagambo, unyibwire. Inkweto n'ishati wari wambaye, burya wari wabitiye? Inkweto n'ishati, oya, ntabwo ari ukubitira. Buriya mugabo afite jimu. Yari yabitiye. Yari ari kuno yari Wari wabitiye. Oya, Yari yabitiye. uriya mugabo afite jimu, yari ari kunoza siporo. Oya, mutujyane ku ruhande, ahubwo ndabona ntazi ibyawe, bayisigara aho ngaho. Igicucu cyagize ngo nicyo gifite kiriya kintu cyonyine ahantu. Igihugu barajagajaje cyanagiye by'abakobwa. Rero nabyo wagira ngo kariya kantu kadapima n'irobo ni dodo umuntu yaba ari no kurya. Are you? Ndakubona nyine ko waje gutembera aha ngaha. Sha, nyine ndimo nihuta ngo tuzana. Oya. Wenda wama. Kuko ndi kubona n'amafaranga. Ushaka amafaranga? Zana, shaka amafaranga. Oya, nta kintu mfite. Telefone yanjye se? Nta yandi ba dore n'andi mani, ariko se wowe. Dore aha ngaha niho bari bantumye. Nyine zana, zana. Genda zana se. Umutekano rwose, dore ni oya, cicika mwana wa mama. Ayi, reka nagiye, niyo mpamvu nakumugaje. Ayi, mutekano. Ese ubundi uri kubabara he? Ndapfuye mutekano, ndapfuye mudugu wanjye. Uri kubabara hese? Kandi agakesha. Namaguca nkwereke ukuntu ngiye kwaguka, ndi hano. Niko aho kandi gake. Unama komora wowe. Kandi gake. Mwana, uzi ko wa mutsi w'akabuno wagiye di. Ayi, ayi, kandi gake we. Unama ariko, ryama, ryama urambirize, humura harakira. Reka urebe ukuntu genda havura. Hagize ngo kuhavura. Humura, humura, harakira. Wavuye neza mwana. Ndi kukuvura, ryamusinzire, ryamusinzire. Wageze kwa dogiteri? Aho yari kubutuye. Wageze ngo se nizo ubudugudu gusa na muganga narabwize tuki. Kandi si ibyo bintu ni imiti wowe. Ase mwana, uri mu biki wowe? Iri buye ni Oya, ariko. Ugumisha intoki. Ako se ubundi uba warwayira ukuntu uri kujya wigira batyo, ubu urarwaye. Kiriya gikobwa kiriya gikono ni aya mafaranga yanjye, ni na telefone yanjye, ntabwo byavamo. Ngiye gusubira kubiza, uzi ko wageraho cyari cyankubitira kansubire kuyiza. Nari ngarutse, mabuja. Naje kureba telefone yanjye, wenda amafaranga ukayagumana. Yewe, n'igihe wigeze uma phone yawe? Nta telefone yanjye nguhaye. Cyangwa wibeshye? Oya rwose. Jewe? Umva se, wenda mbabarira ume telefone yanjye mvugane n'umuntu nagiye kuvugana wenda. We, nta Mfitanye phone ubushobozi. wigeze uma. Yewe, wigeze uma phone? Wambabariye ko mbabarira, wenda mvugane n'umuntu ngiye kuvugana nawe, ndahita nyigusubiza. Ah, uranzaye, nta phone yawe wigeze uma. Ubwo Ubwo wahitaye urabyibagirwa. Oya, mvuga umenya mbese, ko ari wenda byo. mbabarira, mbabarira. Urapfukama se? Hano turi kwa muganga, ujye urapfukama. Mabuja, wabaye ikihe kibazo? Ah, ngo uyu mugafana mutware. Nta telefone watwaye da. Ugiye he? Mba bro, sha ndi kubona wambaye n'agasaha keza, nako ndi kumva wagaseka. Tw'agacumi. Nako wagaseka, ifungurire nkako mama. Ibintu wame wagira ngo ni ibiva hejuru, ubundi muvuye mwabibwa. Naragutwaye phone. Sha kugira ngo sinkatine mani, nyambika nkako, nyambika. Erega. Nangiye kubyamabuja ngo anyambike. Agasaha. Nange bamusuzuguye, nyambika sha cyane nako, nanjye ngiye kuba boss. Mabuja, kwambara nk'isaha ntayo ugira. Sha, ntabwo bize mwumve mana karaka. Ikariso y'icyuma. Nyine. Karakabaye ngiye kwa karaka kuko unyicira mudugudu na mutekano yaha 3 miliyoni. 3 miliyoni. Kwinjira abantu babiri icyarimwe, muri kumva? 3 miliyoni ni nyinshi mwa bantu. Amaraso abiri, nako abantu babiri. Mbese mwebwe mwari mushaka angahe? Dukoze wenda kwa yuko utwo tumiliyoni wari uvuze ni utw'umuntu, ubwo kwa yuko ari babiri ayimuze tu. 6? Cyane. Sha, ni nyinshi cyane. Oya. Wenda reka mbagire 5 da. Akasaba mabuja rero zose ibitega byose twakoranye, ni ukuvuga yuko akaka ko kwita do. Aya mani ni 5, ako mugende mucyo muwakwakwanya. Ntari. Nta bimwihute, erega njyewe mpora mbizera mwebwe muganga yanyandikiye. Aho ngaho ni neza. Nimugende. Ariko ubwo tumara gukora nyine iyo operation, kumva ubwo turahita tuza dukaraga. Ni cash. Minyate. Ntago ari Oya. ideni. Namanza dukaragemo inzoga wanjye. Si mubizi se? Ariko ubundi tonde wumve, mbere yo kujya ubundi twe wari kumanza wadukaraga imihindi, kumva kugira ngo tugende kumva twapapa n'iki. Kujya gukaraga ibintu by'imibindi wahawe n'amafaranga menshi gutya. Oya, aradukaraga tubasoje. Mwihute, nimuhasozera mwebwe munshake. Tubasezere. Mubasozera. Ntari. Mwihute nyine mwebwe muhite mubarangiza.